Turashima Imana cyane. Burya utegura igiterane ariko kumenya uko kizasoza biba bigoye. Ariko twashimye Imana n'ukuri, ni igiterane twagize umwanya wo gutegura. Ko kuva mu kwezi kwa karindwi dufite ibiterane ma paruwasi mu makanisa, kandi ibiterane by'imbaraga. Ndakubwira ngo muri aya mezi yombi abiri mu ma paruwasi honyine atari muri iki giterane hamaze gukizwa abantu barenga 2000. Twabaraga 2015. Noneho reba ahangaha uko byagenze, turabishimira Imana. Twari twihaye intego yo kuvuga ubutumwa, kubangirikana n'abatarabangirikana. Twagize ivugabutumwa ku mihanda, mu dusantire, ahantu hose, kandi abantu benshi bihaniye ibiyobyabwenge, bihaniye ubupfumu, bihaniye ibintu byinshi. Turashimira Imana rero uko twagiteguye. Njye navuga ngo tugeze ku musaruro twifuzaga. Twumvaga imibare y'abantu izaba myinshi, ariko ndashima Imana yuko kuri uyu musozi hari infrastructure zihagije. Ibigo by'amashuri bibasha kwakira abantu bacu benshi. Ibyo ntabwo twese tugira ikibazo. Bararyamye kandi bose mwabyumvise bitangira ubuhamya ko bafashwe neza, ari ugufungura bafunguye neza, ari ukuryama baryamye neza. Imana yatugiriye neza, dufite ubuyobozi bwiza mu gihugu cyacu. Imana, sinzi ikintu navuga, nongeye gushima Imana ko turi mu gihugu cyacu, dufite abayobozi badukunda. Mwabonye ko polisi yerekeje abantu kuva ku mupaka ibageza aha, igiye kongera kubasubizayo ibageze ku mupaka. Imigirasiyo bafashe neza nta kibazo, kandi hano abantu bose bari mu mutekano, barinzwe, polisi idufasha. Imana igihugu cyacu, Imana imwije igihugu umugisha, perezida wacu Imana imwe umugisha, polisi Imana iwe umugisha, buri munyarwanda wese ahabwe umugisha. Iki giterane kiwe umugisha ku gihugu cyacu. Twifuje ko abantu bahinduka bakaba umugisha ku gihugu, kandi ndimo ndabibona. Ibyo mubona twagiye dukora byose ni ukugira ngo tunezeze Imana yacu, iduhe umugisha, ihe Abanyarwanda umugisha. Ni twe twikora gusa no gukorera igihugu, turumva dukorera igihugu muri ubu buryo. Mukoze sitimasiyo, haje nka rubangahe, bavuye hehe, hakije nka rubangahe? Mu mibare yacu twabaraga abantu 8,000. Dutegura aya mahema, dutegura intebe, nibo twateguriraga. Ariko ngira ngo wabibonaga ni uko abantu barenze n'intebe, bicaraga no hasi, bari benshi, bari imibare myinshi. Wenda kuri uyu munsi wa nyuma wabonye ko hari bamwe bazindutse bagenda, ariko abantu imibare twatekerezaga ntekereza n'uko yarenze no kurenga. Akije nk'ahantu bange mu kino giterane. Bo, ejo honyine imibare uyu munsi ntabwo imibare ejo hundi sinyifite, iy'ejo niyo nzi. Bambariye abantu 1,200. Bishop, ikiri gikorwa kizakomeza cyangwa? Urumva dusanzwe dukora ibiterane buri mwaka. Ni igiterane ngaruka mwaka tugira. Ariko ubu by'umwihariko muri iyi myaka itatu, uyu mwaka wa 2023, 2024, 2025, ni ibiterane by'imbaraga bitegurira yubiri y'imyaka 100 tuzizihiza muri 2025. Rero umwaka utaha dufite igiterane kandi nacyo kinini. Na 2025 cyo noneho ni gisanzwe, kuko tuzaba twizihiza imyaka 25. Mbese ku giti cyawe ni iki cyagukoze ku mutima kuri kino giterane, ukurikije uko mwagisengeraga, uko mwagiteguraga? Imana yaradushubije. Twabonye ubufasha, abantu benshi baduteye inkunga, kuko urakibona ni igiterane gihambaye, gihenze. Twasabwaga gucumbikira abashyitsi kandi baturutse ahantu henshi, mu mahoteli i Kayonza, amahoteli abiri twacumbikiyemo abantu, abo bose ni diyoseze yishyura. Kugaburira abantu bangana kuriya ni diyoseze yishyura, n'abakristo bacu. Imana yatugiriye neza, iduha ubushobozi, icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, abakristo b'iyi diyoseze, nshima Imana ku bwabo, ku rukundo banyereka, ku buryo banshyigikira, ku buryo baje muri iki giterane. Wabonye amakorari uko yaririmbye, ibaze abantu kuva za Rukomiyo, kuva za Nyagatare, kuva za Kagitumba, kuva epfo ku ishyamba, bafite uniform nshyashya, bafite amatike yabo, kandi amaparuwasi yatanze inkunga mu gushyigikira kwakira abashyitsi. Imaze gushyigikira diyoseze, bagashyigikira ibyo bafungura amaparo, ni byinshi. Ndashima Imana ni ukuri. Ku cyo twavuga, tubona Abagande bitubera cyane kurenza ibindi bihugu, hari abarenga 200. Kivuze iki ku Bagande bafite isano na hano? Abagande dusangiye amateka y'ububyutse. Dusangiye amateka y'ububyutse, kuko iyo wumva ngo ububyutse bwabereye i Gahini, abavugabutumwa bariho icyo gihe babiri bari Abagande n'umuzungu w'umwongereza witwa Joe Church. Urumva uwitwa Simeon Nsibambi, umuhungu yari minisitiri w'intebe wa Uganda mu gihe kimwe muri iyi myaka ishize, uwitwa Blasio Kigozi nawe ni uko, yari umuntu ukomeye icyo gihe. Ariko kubera ko bari barakira agakiza, baje hano bavuga ubutumwa, noneho igihe cy'ububyutse kiba bahari. Kandi ububyutse buva aha bwabanjirije Uganda, bujya kigeze buzamuka hose, igihugu cyose cya Uganda. Rero dusangiye ibyo byinshi, ayo mateka,
ndetse nibyo biterane byose byabagaho babaga bahari muri ibyo biterane yabangira ngo mwakwibuka ko 2012 twagize umunsi ukomeye hano twibuka umwe mubaguye hano mu biterane by'icyo gihe ise wa ministre wacyigiye ubanye n'amahanga ariko yaguye hayaje mu biterane ashingurwa ni gahini nimva irahari kandi ratunganijwe rero dusangiye byinshi amen mane wa mukisha Yeah.